Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito? Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito? Yesu, nzi ko ufite amagare ibihumbi, harimo n'iryo wangeneye. Icyo wamfitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wamfitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi, ubw'ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubw'ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira nukamuri byose, ku buntu n'inama tugira. Uri Imana ikira nukamuri byose, ku buntu n'inama tugira. Ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Amen. Mfite ibyiringiro, mfite umugabane mu ijuru.